Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo, ashagawe n'abamarayika bose, ubwo azicara ku ntebe ye y'ikuzo. Ibihugu byose bizakoranyirizwe imbere ye, maze azatandukanya abantu nk'uko umushumba asobanura intama n'ihene. Azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso. Nuko rero umwami azabwire abari iburyo bwe ati, nimuze abahawe umugisha na Data, muhabwe ingoma mwateguriwe kuva isi ikiremwa. Kuko nashonje mukamfungurira, nagize inyota mumpa icyo kunywa, nje ndi umugenzi muranshumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari imbohe muza kundeba. Nuko intungane zizamusubize ziti, nyagasani, twakubonye ryari ushonje maze turagufungurira, ufite inyota tuguha icyunywa, uri umugenzi turagucumbikira, wambaye ubusa turakwambika, urwaye cyangwa se uri imbohe turagusura, tuza kukureba. Nuko umwami azabasubize ati, ndababwira ukuri, ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi nijye mwabaga mubigiriye. Ngaya amagambo y'ivanjiri ntagatifu. Kubura umubyeyi, kubura umuvandimwe, kubura inshuti, biravuna cyane. Kubugeraho naho abantu bababara pe, cyangwa se bibayobera. Umwami Mazimpaka Yuhi mu kinyejana cya 16 hariya ku ijuru rya Kamunyi yabuze umwana we ku buryo bw'amaherere, maze baza kumuha umuvuga muvugira, atangira avuga ati, singikunda ukundi, ibyo nkunda birankuka bikagika mukungwa gukungikayo. Hari ubwo umuntu abura uwo akunze, akumva ibyo gukunda rwose bigiye kurangira nk'uko se w'uriya mwana yabivuze. Ariko abantu bose bakaba bazi ko urupfu rubaho, ku buryo n'abantu bavuga bati, nduhungire he? Umubyeyi akita umwana we ngo ntawuruhunga, undi akamwita ntirumenyerwa, undi akamwita ntirugire imbabazi. Hakaba n'ubwo bakubabaza se bati, wowe se urabivugaho iki?
ugasubizugiruti ese ngirente ariko imana ikabitwibutsa kwitera amapfa igatera naho bahaha kwimbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho kandi kw'intwari itahiwe itabara maze yarangiza itabaro igatabaruka urupfu rutanya benshi ariko kandi kanahuza benshi urabona ukuntu twahuye ntabwo ari kenshi duhura dutyo ruhuza benshi kuri iyi si ndetse rugahuza na benshi hirya yayo umugabo ntanze ni Pierre ubakurikiye benshi bamubanjirije ni benshi cyane kandi twese turi mu rugendo ndetse muri transit hano ndabona hari abazi igiswahili kiri no mu ndimenye dushinzwe kumenya hari aho kivuga kiti kira muto ana siku yake umuntu wese agira umunsi we kandi ubuzima bugenda bugira mitation ariko ntibuzimangatana nayo mpamvu muri ya preface yabitabye Imana mu kilatini hambere twaririmbaga ngo vita mutatur non utoritur ubuzima bugira mitation nkuko twese tugenda tubibona ariko ntabwo buzimangatana kuko umuntu aturuka ku Mana kubera urukundo Imana yamukunze agasozereza ku Mana kubera urukundo yayikunze mwumvise ririya somo cyo mu gitabo cya Yobu aho agira ati uko byamera kose ndabizi ntabwo umucunguzi wanjye azantererana nubwo narwaye nubwo nabuze ibintu nubwo nabuze abantu njyewe ndakemera rwose ko atazantererana azampa ubuzima bw'iteka iriya Zaburi ya 23 nayo ikatwibutsa ikintu gikomeye yiriti ndagiwe n'umushumba mwiza ntacyo nzabura niyo nanyura mu muko kucuza umwijima ntacyankura umutima abarundi ngo umukama niyo mwungeri wange ntacyo nzokena turi ubushyo bw'Imana Imana ikaba umwungeri wacu ntacyo tuzayiburana Zaburi ya 16 nayo ikatubwira ko umuyoboke w'Imana atazazima na busa yuba kongeraho akoresheje ukwemera kwe agahoza abari bababaye akababwira ati nabuze amatungo nabuze abana baramushizeho nanjye nsigaye indwara cyane kandi Imana yaradutije none Imana irishubije akabivuga muri rwa rurimi rw'abasekuru ba Yezu ngo Natani na Donayi Rakaha Donayi Baruke Shemo icyo ariko murakizi kuko mu Kinyarwanda bihari Natani El Maniragaba Natani Yahu Iyakare irakiza Baruke Shemo izina ryayo nirisingizwe na Baruke murayizi kuko muzi baraka mukamenya mbarikiwa mukamenya mubaraka ibyo bifitanye isano n'umugisha kandi umugisha ukomoka kuri nyirigira wawuduhaye
Burya kandi iyo nyir'umuringa yaje utega ukuboko. Umubyeyi Pierre Rwanyindo Ruzirabwoba arangije itabaro, aratabarutse, ashengurukanye isheja, agiye gushengerera yamuhanze, arangije ubutumwa yamushinze. Tubonye undi ambasaderi werekeje ijabiro kwa Jambo, aho dufite ba ambasaderi na ba ambasadrice benshi cyane. Hari uwambwira umubare muri mwe? Ni benshi pe. U Rwanda rero dufite benshi badufitiye ry'iburyo. Uyu mubyeyi yasanze kandi ambasaderi w'ikirenga Yezu watangarije mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 14 ati ngiye kubategurira ibyicaro maze nzagaruke mbatware mbajyana aho ndi hateguye neza kuko ndashobora kwihanganira ko mutaba aho ndi nabateguriye ahantu heza mugomba kuba ubuziraherezo mu buzima buzira kuzima mu buzima buzira umuze. Ubara ijoro se si uwariraye? Yezu tubwira biriya yabinyuzemo, yarapfuye arazuka, yiyemeza kudusangiza kuri iyo ngabire yo kudaheranwa n'urupfu, yo kudatsindwa n'urupfu rwogatsindwa. Muzi ya ndirimbo ya Pasika, ya yindi twibutsa cyane insinzi y'ubuzima igira iti: urupfu n'ubugingo byararwanye, ariko uwari wapfuye yaranzaraganje, ubu ni nyir'ubugingo. Ndabona hari abashaka kukaririmba. Urupfu n'ubugingo byararwanye, ariko uwari wapfu yaranzaraganje, ubu ni nyir'ubugingo. Yezu ni nyir'ubugingo. Pierre wakurikiye Yezu nyir'ubugingo azagira ubugingo rwa nyir'ubugingo watsinze urupfu. Kandi turabizi nk'uko twabyumvise, roho z'intungane ziri mu maboko y'Imana. Nibyo kiriya gitabo cy'ubuhanga cyatubwiye mu mutwe wa 3. Ariko twari twarabimenyeshejwe n'ubundi n'abahanuzi banyuranye nka Daniyeli, atabazaba barakoze neza bazabihemberwa pe. Mu ivanjiri ya Matayo twumvise Yezu ubwo akabwira abakoze neza, abagiriye neza abandi cyane abaciye bugufi, ati nimuze mwime ingoma ya Data mwakoze iby'intungane, nimwinjire mu bugingo bw'iteka. Umukambwe, umutama Pierre Rwanyindo yakoze byinshi byiza. Jyewe ubibabwira nabibonye ndi mutoya. Ubwo yatwigishaga turi abana, akaduha ubumenyi bukomeye, uburere bubereye u Rwanda, akatwitangira, atwereka ubupfura n'ubutore, atwigisha kwitangira abandi no gutabara abandi, cyane cya gihe Rwanda yari ibaye Urundi koko, avuga ngo Rwanda Burundi. Hanyuma akatubwira ngo dutabara baje badusanga, baje gucumbika ku gashuri gato twari dufite, ati mujye mujya kubavomera amazi hariya mu kabande, mubaganirize, mubafashe ndetse no guteka udukeya duhari, kandi mubabwire bihangane. Ubundi akatujyana iwabo hariya imahereshu,
akajya kwereka ababyeyi be abuzukuru babaye benshi cyane ruzirabwoba kandi yabaye hafi ya Rosaria mu bihe bikomeye hari iyi Nyanza yitangiye u Rwanda atitangiriye itama yabaye umukristu w'ikirenga yateje imbere na Congo yubaka ubumenyi muri universite abingira akamaro hariya Kinshasa mbere yitwaga Leopoldville icyo gihe igihugu cyitwaga Zaire benshi baragitakaga maze twese tukajya tukiririmba turi Kinshasa tuvuga tuti mboka kitoko lokola yo mboka igihugu kitoko ni cyiza lo ntacyo kola yo gisa nawo kwa nyindi yari yaragize mu akamaro n'abandi benshi bari hariya Pierre numwe mu batumye kiba kitoko kandi nawe yari mwana kitoko usibye kw'iryo zina bari barari hariya undukomeye tumusabire n'ijambo ry'Imana rirabidusaba nkuko tubisanga mu gitabo cy'intwari z'abamakabe gitabo cya kabiri umutwe wa 12 kandi tuzi ko na Yesu yashubije Mariya na Marita akazura musaza wabo Lazaro ashingiye ku busabe bwabo bugaragarira mu kwemera kwabo n'urukundo bari bamusanganiye maze asubiza ubuzima uwo bari bamaze gusabira natwe nuko nguko umubyeyi dusabira arabona ubuzima umubyeyi Pierre wa Matthias na Generosa yongeye kutubonera izuba nubwa kabiri bibaye kuri benshi baraho ubwa mbere nuko yadutanze gutunguka kuri iyi si benshi baraha niba atari bose ubwa kabiri nuko adutanze gutabaruka ava kuri iyi si aganya hirya yayo turashimira Imana yamuhaye yangabire tubwirwa na Zaburi ya 89 hahandi igira iti ubusanzwe abantu bamara imyaka 70 naho abakomeye cyane bakagira 80 none yaragiye kugira 90 haburaho rimwe yubatse benshi cyane akoresheje IRDP wa muryango w'ubushakashatsi n'ubusabane bigamije amahoro y'abanyarwanda n'abatuye isi bose ngo basangire ijambo bungurane ibitekerezo bubake neza aho bari yatabaye benshi yashyingiye benshi yashyinguye benshi tumuragije yamuduhaye maze igihe yagennye cyagera iti ngwino nguhembe ngwini wanjye twibanire kandi Imana ntiyamutunguye yaramuteguye kuko muri iyi myaka ya hafi namusangaga mu bitaro maze najya gutaha atuzamperekeze ariko bwacya akambwira ati nageze imuhira ndi mu rugo ukaristiya wampaye yarankijije mbere yaho mu ntango y'iyi myaka 20 n'imisago yari yaransabye no kumushyingira mu kanya sinzi umbwiye ngo ejo mwabibonye no muri televiziyo cyangwa mu mashusho ubwo nanjye muzakanyereka none Imana yarabidushoboje ubu tugiye kumushyingira Rugaba wamutugabiye Rugira wamutugeneye Imana Rurema yamuturemeye turayisaba ngo imushyire mu bayo muri benshi bamubanjirije mubyeyi mwiza Pierre turagusabira ngo wakirwe neza na nyina wa Jambo wasuye urwatubyaye akunda
akarusura hashize imyaka 35 rwegeguriwe Kristo yibyariye. Ibi bivuga ko buriya u Rwanda n'ijuru bifitanye igihango, bifitanye isano ikomeye cyane. Pierre Mutagatifu mwitiranwa agufungurira umuryango w'ijuru ukwiriye Pierre Ruzirabwoba. Martin Mutagatifu twibuka none akwakirana urugwiro afatanye n'abatagatifu bose gutamba ineza imbere y'Imana bakira intore n'intwari y'u Rwanda. Mubyeyi dukunda, uruhukire mu mahoro y'Imana. Ibyiza byose wakoze biguherekeze, biguheshe rya kamba rya rindi rigororerwa abataratatiye igihango. Ibyaba bisigaye tubiragije nyir'impuhwe, we rukundo rudacogora. Turasabira umuryango wawe, abawe bose udusigiye, kandi bazahora batwibutsa ubuzima bwawe. Benshi bafite ubuzima bwawe muri bo, twiragije n'abawe bose usanze ijabiro kwa jambo. Buriya muzajya muvuganira neza urwatubyaye. Mubyeyi Pierre Rwanyindo, tuzakwibuka cyane wowe Ruzirabwoba. Kandi kwibuka kwiza ni ugukurikiza ibikorwa byiza by'uwo twibuka, maze tukamwiga ingiro n'ingendo. Aka ni akagingo ka 49 ndagira ngo ngarukirize aha ngaha. Kuyavuga si ukuyamara, ngiye kurangiriza ku ka 50. Babyeyi, bavandimwe, bana, nshuti, mwese muteraniye hano, Imana ibarinde, ibakomereze ubumwe n'ubupfura, ibaragire ibashoboze, ibahe umugisha udakama, umugisha uhoraho uko bwije n'uko bukeye, umugisha w'iteka rizira iherezo. Turabisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, umutoni n'umutabazi watwitangiye atitangiriye itama. Amen.